amasengesho niyo yonyine atuma umuntu abyara. Abavuze ko atazabyara batarapfa. Amasengesho atuma ugirira agaciro aho ibyashatse kukakwamburira biri. Amasengesho niyo yonyine atera Imana gukora no mu gihe kitari ico gukora. Mukomere Imana yacu amashyi. Ushaka kurama senga ubudasiba. Ushaka gusuzugura iminsi senga ubudasiba. Ayo majwi uri kumva nta shingiro afite. Ijwi rifite ishingiro niri kubwira ngo senga. Iyo usenze hela besayiveni dry irambwiye ngo ibitari biri kuri gahunda ije kubishira kuri gahunda. Humura n'abantu bakubeshe. Itabesha yitwa Imana. Iravuze ngo buri wese iteruye ahari hamuremereye. Satani kuko ari umwanzi anteza ibibazo byinshi, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira. Abanzi bahagurutse ari kwijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu urigarikira. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Mukozi w'Imana, Imana imuhe umugisha kandi ndagukunda. Ubuntu bwa kabiri nkubonye. Twahuriye ahantu mu kirori turi gusangira ubugari, none twongeye guhura turi kusangira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Turasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka ibice 18 ku murongo wa 6. Luka ibice 18 umurongo wa 6. Hari ijambo rivuze ngo nuko umwami Yesu arababaza ati, ntimwumvise iby'umucamanza ukiranirwa yavuze? Ubwo bibaye bityo Imana se yo nizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro, mbese yazirangarana? 8. Ndababwira yuko izazirengera vuba. Ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera ko kiri mu isi? Muraho neza. Tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti gusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba. Abantu badukomeye amashi dusenge, bavugije induru dusenge, imvura ari nyinshi dusenge, izuba ari ryinshi dusenge, wariye dusenge, utariye dusenge, wabyaye dusenge, wapfushije dusenge. Mbese gahunda ni ugusenga ubudasiba. Abaje gusenga, haleluya. Gusenga nibyo byonyine bitinda ikiraro cy'ubuzima burambye. Sinzi niba munyumvise. Gusenga nibyo byonyine bitinda ikiraro cy'ubuzima burambye. Amasengesho niyo yonyine atumbagira akagera aho Imana ituye. Umuririmbyi we yararirimbye ngo agakomanga urugi. Imana ishimwe. Amasengesho ni isamu itarumba, kuko no mu gihe cy'amapfa uwasenze arasarura. Abo turi kumwe, haleluya. Amasengesho ni umutungo wimukanwa. Amasengesho ni umutungo udatezwa cyamunara. Mu yandi magambo, icyo udashoboye burya amasengesho aragishoboye. Uwo muri kumwe munkore mu kiganza umumbwire ngo uzi ko umubare w'ibanga ari ugusenga ubudasiba. Niyo password. Gusenga nibyo byonyine wegamiraho
abantu bagatungurwa no kukubona mu buzima batari biteze. Amasengesho niyo yonyine afata ubuzima budasobanutse agasobanura ubuzima. Adekrefasinedai, cyane ko burya nta rwego umuntu yageraho ku buryo atakenera Imana. Muraho amasengesho niyo yonyine afata inzobo akazisiba kandi abazicukuye batarapfa. Amasengesho niyo yonyine azinga ubuzima bubi akazingura ubuzima. Ndafashijwe. Amasengesho niyo yonyine atuma umuntu abyara abavuze ko atazabyara batarapfa. Amasengesho atuma ugirira agaciro aho ibyashatse kukakwamburira biri. Amasengesho niyo yonyine atera Imana gukora no mu gihe kitari ico gukora. Mukomere Imana yacu amashyi. Uwitwa Daniyeli aherutse kuyasenga, kandi ayasenga hari itegeko ryasohotse rivuga ko ntawemerewe kuvuga Imana cyangwa kugira icyo ayisaba. Daniyeli yibuka ko amasengesho ariyo yonyine yica imigambi yishakura. Yibuka ko amasengesho ariyo yonyine umuntu yegamiraho akazakomera. Daniyeli ngo si ugusenga we ngo akingura amadirisha, aravuga ngo gusenga ni umutungo umuntu arya no mu gihe cy'amapfa. Ngo akingura amadirisha yerekeye Yerusalemu, akaja arapfukama 3 ku munsi. Baragenda babwira umwami bati wa mugabo none si ugusenga n'amadirisha yayakinguye. Umwami ati kuko twashizeho itegeko nta kundi. Intare zirashonje, Imisi 7 ziteguye kurya, mumufate mumujane mu rwobo, intare nazo zirya ubunani. Ariko bibagirwa ko yari gusenga agira umumaro none ndetse n'ejo hazaza. Mureke mbabwire, buriya umuhanga mu gusenga asenga mbere y'ibibazo. Ibibazo byaza bigasanga warasenze. Iyo usenze mbere y'ibibazo, ibibazo biraza. Ayo wasenze akitambika hagati yawe n'ibibazo, ibibazo byabizi ngo birakwica, bigakora mu masengesho. Amasengesho akabica intege. Muraho gahunda ni ugusenga. Nibwo buzima, niyo mibereho, niyo nsinzi uzageraho bavuze ko utazagera kubera iki wamenye ibanga ryitwa gusenga. Muririmbye rutse kurimba ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga ngo ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Uvuge ngo mena. Dawidi ari mu ishamba yigeze asenga, yiragiriye intama ngo arasenga, arenga urwego rwo kuba umunyamasengesho, ubwo ahinduka amasengesho, ngo bituma Imana ibona Dawidi afite umutima umeze nk'uko ishaka kubera gusenga. Hanyuma Daniyeli umwami aravuga ati nta kindi, twamaze gusinya, mugende mumufate. Amasengesho arirukanga. Amasengesho ni kinyabiziga ntakumirwa. Haleluya. Harirukanka arakomanga, atambuka inyenyeri, atambuka ibicu, ageraho Imana iri, yongorera Imana mu matwi, abwira Imana ngo uwasenze yagambaniwe, intare zarashonje, niwe zitegereje. Amasengesho aradekarara mu ijuru. Imana iteranye inama, Imana ishimwe. Amasengesho ni kinyabiziga ntakumirwa. Amasengesho amaze kuvuga mu ijuru yumvise ko byumviswe, amasengesho aramanuka no mu rwobo. Imana ishimwe ngo ahahurira na marayika ijuru ryohereje. Amasengesho atangira kubwira intare ati mwitonde,
hajya murashonje, intare ziti tumaze karindwi. Masengesho ati ntabwo murarya uwasenze, hari ibindi biryo mukomeze musenge, mukomeze mwiyirize ubusa, ntabwo murarya umuntu wasenze. Hari uwo bagiye kubazanira, ariko icitonderwa mvuye kumuvuganira mu ijuru. Uyu mumarayika mubona yoherejwe n'ijuru mwito. Intare ya mbere iti nshingiye ko umuntu yemerwa n'Imana, utamwemera yaba atararemwe n'Imana. Intare ya mbere iti nje mbaye umusego kugira ngo atavunika yarasenze. Haleluya! Iyo dusenze amasengesho aratuvuganira. Intare ya kabiri iti nshingiye ku ijuru rimwemera, utamwemera sinzi aho yaba yaraturutse, nge ndabamatera. Iyindi ntare iti nshingiye ko n'ijuru ryohereje marayika, nanjye ndabakuvurori, ntabwo araba yarasenze ngo yicwe n'imbeho. Daniyeli baramushorera amasengesho yamutanze mu rwobo. Aya dusenga gutange mu kibazo, aya dusenga agera aho utashobora kugera, aya dusenga aburizamwe imigambi, aya dusenga akuvugira aho udashoboye kuvuga, aya kelimaizo tell guys ni muraho ndi gucungana n'iminota, muracafashwa, ariko gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero hoshe. Nutumbira Yesu uzabankawe, bose bazamenya kubana nawe, bareka ubugome bitabe Yesu. Daniyeli baramushorera agenda ari kuririmba ngo haracari ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa kirongera kigashibuka, baramushora baramubwira ati reka turebe ibyo mwigize. Intare zo ntabwo zize, nta bumuntu zigira, ni inyamaswa, reka turebe ko ziramenya ko wasenze. Daniyeli araririmba ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azacogozwa n'ishamugongo, ahubwo abazimubwira nibo baza. Daniyeli barasunika bazi ngo bamutaye mu rwobo, naho marayika yarugezemo, amasengesho atunganyije inzira. Daniyeli ngo agere mu rwobo asanga intare zicishije bugufi, ziramubwira ziti wigira ubwoba. Daniyeli ati nanjye ndabizi ko amasengesho yamvuganiye. Intare ziti twariye benshi ariko wowe, kuri wowe hariho stop. Daniyeli atayo nasenze yantanze aho ngewe tedokile braille ntarebagayo yarahareba. Daniyeli atangira kuririmba ngo by'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Haravuga ngo ariko icyo nzi nuko iby'Imana ishaka hari ibyo nkwiriye gukora. Niba hari ibitotsi Daniyeli yagize, ngo yabigize ari mu rwobo. Iyo usenze usinzira mu biganza byashakaga kuguhotora, ubanza ntabivuze neza, kangerageze mbivuge mu kinyakigali. Iyo usenze urira mu biganza byashakaga kukwica. Muraho, icyiza cyo gusenga, iyo wasenze utura mu itongo ry'uwakwanze. Imana yimura imisozi kubera gusenga, igutuza mu itongo ry'uwavuze kutazabaho. Niba hari icyiza kibaho ni ugusenga. Bibiliya ivuga iki? Umwami ngo abura ibitotsi. Abura ibiki? Bacuranga ati muri gucuranga nabi. Bamworose ati ibyo bintu biri ku tera imbeho. Ngo abura ibitotsi azinduka kare kare
havuga ati reka nje kureba umukozi w'Imana, umuntu wasenze. Iyo wasenze Imana yica imigambi y'inshakura. Umwami arazinduka, icyanejeje ngo ageze ku rwobo. Ntabwo yahamagaye ngo wakivumewe gutese. Iyo usenze uko abantu bari bakuzi birahinduka. Gahunda ni ugusenga, bavugije induru senga, bateze imitego senga, baguhaye imisi senga. Titwumvise uwo bahaye amezi, imyaka bimazemo se yayibara, kandi aracyakomeje. Kandi siwe gusa, turashimira Imana yica ibyo abantu bavuze igashigikira ibyo yatuvuzeho. Muvuge ngo amen. Mwami ngo yaravuze ngo Daniyeli mugabo ukundwa, mugabo ugira ute, kandi yajugunwa ari ikivume, ariko iyo usenze utungura abantu. Imana ukorera ese yabashe kugukiza amenyo y'intare. Umva Daniyeli yitabanye ifiyeri rivuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nico gituma ntamwara. Aravuga ngo nabonetse mu maso y'Imana ntaca, kandi namwe ntaco nabakore. Mwami ngo aranezerwa, haba ngo va mu rwobo. Daniyeli ati reka ndirimbe indirimbe. Hamba ati iri muri twebwe ikibitubwira n'imirimo yose igenda ikora, abayivugana bibayibeshera, nimubagire inama barekeraho. Staniya duteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera, tumuntu wanjye ndamukomeraho, abavuga ko yadutaye barabesha cyane. Staniya duteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera, tumuntu wanjye ndamukomeraho, abavuga ko yadutaye barabesha cyane. Mwami wanjye Yesu uri ngabinkingira, ngo simbere n'inyuma singikangwa na Satani, ngo simbere n'inyuma singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu murake mwumve. Satani kuko ari umwanzi anteza ibibazo byinshi, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bahagurutse ari kw'ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu uri ngabinkingira. Oya ushaka gutera haleluya wese ayitere. Haleluya. Turashimira Imana idutabara ititaye aho idusanze. Aho igusanze ntaco hayibwiye, ikiha agaciro nico uzabaco. Tera haleluya. By'Imana ikora biradutangaza, ariko ico nzino kw'Imana ishaka, ariko Imana ishaka aribyo ngwiriye gukora. urekeraho. Kuko amasaha aragiye.
umwami ati Daniel watubabarira ugasohoka. Daniel ati reka nongere ndirimba kandi karirimbo kamwe. Ati kera bakwiringiraga ari mu mahoro taisofi saibone trade chai nitwifuza undi murengezi orekeraho. Hajya ngo ni presidente w'abamama. Nanje ntundebe guce ntabwo noroshe. Ese murabona nge noroshe? Maze nanjye wacu ku itorero ngo mpagarariye ministeri y'abadamu. Mbese ubwo ngo nanjye ndi minister, ngo ndi minister bivuze neza. Ngewe numvishijwe Imana rimbwiye ngo Imana ikurinze impanuka ikomeye. Kabiri, Imana ikuyeho ibandi ry'isirimu high gross pigrene dra ibandi ry'isirimu. Imana irambwiye ngo iri bandi ryari rikoresheje mashini. Imana irambwiye ngo iri kubitiye kure aho Satani yaragiye kukwamburira. Ni naho Imana iguhereye kado ivuga. Komera Imana mashi. Oya komera Imana mashi cyane. Ariko rero mwari munkumbuye ndi kubibona. C'est autre idée traîner aizor mais faigesine tai. Ve plazine erisine sontraine da. Fila asile o game. Dimo numvijwe ry'Imana rimbwiye ngo buri wese itarobanuye, buri wese itsikamiye byari bimutsikamiye. Abantu bagiye babeshwa n'abantu. Humura n'abantu bakubeshe. Itabesha yitwa Imana. Iravuze ngo buri wese iteruye ahari hamuremereye. Niba hari ikintu Imana yishimiye ni riteraniro. Imana irambwiye ngo iri teraniro ritumye Imana ihaguruka. Ubwayo niyifashe ifoto. Imana yifatiye ifoto. Irambwiye ngo ibitari biri kuri gahunda ije kubishira kuri gahunda. Sirideta iclose. Niba hari umuntu ubonye Imana mu kwezi kwa 12 urimo, umaze imisi ariko mbonye wakira visa. Imana irambwira ngo amaze imisi yibaza ngo byagenda gute. Mumbwire ko mu kwezi kwa 12 asezera abantu bari kumwe kuko yuriye indege aragiye pinduye amateka y'ubuzima bwe. Haleluya. Yewe iminota iri kugenda ariko ndi gucungana nayo. Nanje ndi umusirimu. Ndi umusirimu. Umuntu ugiye mu ndege inshuro 8 ntari nayoba kandi ngo hari abayoba. Ariko ngewe nicaraga mu kibuga cy'indege ntegereje indege kareba muri cya kintu kimeze nka taburo kabona ari kwiyandikamwe ibindi birimo ntazi. Nanje nkareba nk'ipusi iri kureba muri televiziyo nti naje kumva ngumvijwe irambwiye ngo iyanyiragenda saa 7 n'igice. Nanje ntamina urakoze. Kuko mu ndege ntawe uri kuvuga ikinyarwanda. Niyo uvugisha umuntu ikinyarwanda ubonaga kwiraseho ati English. Nanje ngapfa kuvuga nti wi. Ubona ko nibagiwe Yesu za
kubwanjye orekeraho amasaha aragiye aha Imana iguha umugisha. Hanyuma Daniyeli nyakubahwa mushumba Theogene muraho neza, numvise ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana igusinyiye, mbese usinyanye n'Imana kontara. Hari abarangiranye n'uyu mwaka, hari abarangiranye n'imyaka 2, hari abarangiranye n'5, ariko mbonye marayika avuze ngo ni viza ihoraho, ni kontara ihoraho, ni kontara ihoraho. Ikindi iguhaye na viza ihoraho, kuko numvishijwe ry'Imana rimbwiye ngo mureka akantu nkavuge. Mbonye ari ku kibuga cy'indege numva baravuze ngo aranyura muri VIP. Imana irambwira ngo mubwire ko abana mbahaye ubwene gihugu, kandi itanze ubwene gihugu bw'abana, ubwo bwa mama na papa buba buriho. Haleluya! Yewe mureke dusoze noneho rata. Daniyeli baravuze ati nari nsigaje akaririmbo kamwe, ariko reka Mari gumugisha. Daniyeli ati nari nsigaje kandi karirimbo kamwe kavuga ngo Mana wangiriye neza, Mana nanjye ndagushima, murekeraho abavuye mu rwobo. Icyandangaje umwami arebye ngo asanga nta n'urwara, ahubwo bumva ari guhumura parufe ivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera, nibamara gukomera bakore iby'ubutwari. Umwami aravuga ngo ibi sinabyihanganira, abahangaye umuntu wasenze nibashugunwe mu rwobo. Umva icyabayeho, ngo abana n'abagabo n'abagore ngo bajugunwe mu rwobo, intare zibarya bataragera hasi. Ushaka kurama senga ubudasiba, ushaka gusuzugura Imisi senga ubudasiba. Ayo majwi uri kumva nta shingiro afite, ijwi rifite ishingiro niri kubwira ngo senga. Iyo usenze hela besayiveni dry. Twasomye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka. Igihe ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa, abigisha gusenga iteka ntibarambirwe, abacira umugani. Harabwira ngo mu mudugudu umwe harimo umucamanza. Yesu yamuvuzeho ibintu bibiri. Uyu mucamanza ngo ntabwo yubahaga Imana, kabiri ntiyitaga no ku bantu. Hanyuma ngo harimo umupfakazi w'umukene ufite ikibazo. Aragenda asanga umucamanza, haramubwira ngo ndengera ku mwanzi wanjye. Umucamanza aramwirengagiza, aramubwira ngo genda nta mwanya mfite. Umukecuru avuga ati nubwo ambwiye nabi, kubera ko igisubizo cy'ubuzima bwanjye gihishwe muri we, sindacika intege. Aravuga ngo uzi icyo ashaka ntabwo atora icyo abonye. Ntabwo munyumvise? Uzi icyo ashaka ntabwo atora icyo abonye. Reka kugushwa n'ubusa, reka kugushwa n'ubusa. Heride notre venedra, gahunda n'ugutitiriza, wirambirwa nubwo batagukomera amashi. Iyo dusenga irumva nubwo batavuza induru, iyo dusenga irumva, ni Imana yumva gusenga. Ndafashijwe ajya ngo ni kamasa. Mbonye marayika aje atega umugongo usimbukiraho, ukaje urateta, ugateta, kakubwira ngo vuga icyo ushaka, nawe ukavuga. Teniho
ikintu cya mbere Imana ikoze can solid device itanze ubuzima buruta ubwo mwari murimo. Kabiri, hari dosiye Imana isinye. Mu yandi magambo, Imana iguhaye eleson pedidais, gusinya ibyari byaranze ko wasinya bikuwe mu nzira kugira ngo usinye. Gatatu, Imana irambwiye ngo iguhaye amahoro umuntu atarangura mu iduka. Kane, Imana iguhaye ubuzima bwambukiranya imipaka, apana ubuzima bwo muri iki gihugu gusa, ubuzima bwambukiranya imipaka. Ikindi, umugisha mu rubyaro, umugisha mu rubyaro, umugisha mu rubyaro. Marayika ateyeho kashe ngo ni umugisha urambye, ni umugisha urambye urandaranze, ni umugisha uri kuranda, ni umugisha utari igikuri, ahubwo ni umugisha ukuze. Hela pedais, uri se w'abana benshi kandi buzuye ubwenge n'ubuhanga n'ubumenyi. Imana irambwiye ngo ikuri imbere, abantu bo bakubeshe ko bari inyuma, Imana ikuri imbere irituye umusozi watuma gutareba imbere. Mbonye Imana iguha amato woga inyanja nini. Imana irambwira ngo mukuye ku ntebe yari yicayeho mwicaje ku yindi tebe. Esketa izonen. Yewe noneho rero umukecuru mu gitondo akabyuka akagenda agakomanga. Umucamanza atubona indi. Umukecuru ati nani njyewe. Umucamanza ati ndavuze ngo ntunteshe umutwe. Umukecuru akavuga ngo nubwo ambwiye nabi ndatitiriza paka mukuyemo igisubizo. Iyo utitirije urira mu biganza by'uwakwimye, iyo utitirije itegeko rirahinduka. Haleluya! Iyo utitirije biremera. Umukecuru akagenda ari kuririmba ati yaho hano nyura mu misozi, nyura mu mataba, aba Yesu bishimira. Mukiza wanjye wagiye mw'ijuru, yaraziririmbye. Beri nabikingira, Yesu beri nabikingira. Umukecuru ngo ntiyarambirwa. Uzagera aho bavuze ko utazagera, uzasimbuka inzobo bacuka. Imana iri mu kazi, Imana iri mu kazi, Imana iri mu kazi, iri mu kazi. Curanga neza, curanga neza, curanga neza. Imana iri mu kazi. Imana iri mu kazi. Amashize iri mu kazi. Imana iri mu kazi, Imana iri mu kazi. Amashize iri mu kazi. Murekeraho. Umucamanza akabwira umukecuru ngo genda. Umukecuru akavuga ati kubera konzi ko uyu mucamanza nubwo atubaha Imana ntiyite no ku bantu, kuko igisubizo cyanjye kibitse muri we. Sindacogora, ntabwo azacogozwa. Murekeraho. Aho bigeze umucamanza aribaza, aribwira ngo nubwo ntubaha Imana sinite no kuba, ariko kuko uyu mukecuru anduhije, nutitiriza uzatura mu itongo ry'uwavuze ko utazatura. Umutwara aherutse kumbwira ati ariko sheri ndi Karameshu,
ati hani nanjye ntiwi atuzi ko ibibanza byo muri Kigali biri kurushaho guhenda ndi none atuzi ko tuzatekereza kugura ikibanza ibibanza byarashize ati ibyo mbonaga byose mbonaga bihenze ati kandi byose nta kibanza kitagira nyiraco ndangije ndamwitegereza namubwira nti sheri ati karame rihumura ibyangombwa byose Kristo niwe bibitse yamaze kubyibaruzaho ubwoba nibushire Imana igira indangagaciro nyinshi ariko reka mvuge eshatu icyambere Imana irarema icya kabiri Imana iranyaga icya gatatu Imana irategeka murafashijwe yewe reka dusoze ndi kubona mutagifashwa noneho rero umucamanza ubwo aribaza ngo nubwo ntubaha Imana sinite no kuba ariko kuko uyu mukecuru anduhije reka mukemurire ikibazo Yesu abwira abigishwa ngo ntimwumvise ibyo umucamanza ukiranirwa yavuze umucamanza utarabatijwe utagira ubumuntu utazi guha agaciro imfubyi ntimwumvise ibyo yavuze ubwo bibaye bico nshaka ko dusengeraho Imana yo izaburite kurengera into izaca indi nawe ubyara iyakurinda imbere y'umurozi yabanye nawe ku isi hari igihe tuvuga ubuhamya bakavuga ngo turi gukabya ariko twe twaryaga umuceri ari uko tugiye gushungamiriza mvuze ikinyabihengeri bebe muvuga ngo iki gushukura tugiye gushukura mu kigo cya gisirikari hari umukecuru twari duturanye yari afite umuhungu w'umusirikare niwe watekaga umuceri tukaja gukinirayo turi abana yahisha ntaduhe abwira abandi bana nti mureke dusezere aragira imbabazi atugarura twango kaka bayi nawe ati yego tukongera ngo kaka bayi nawe ati yego tuti bayi kaka tugasezera inshuro zirindwi ntatugarure ariko Yesu ari kutugaburira natwe tukagira imiceri mu rugo iyakugaburiye igutuje muri uyu mugi iyatumye abana biga ikomeje kukurihira wize bigoye biruhanije ariko Imana iritambika baratega igategura izaburite kurengera intore zayo zitakira kumarwa na nijoro Yesu aravuga ngo mbese yazirangarana nababwira yuko izazirengera vuba mwakire neza ijambo ry'Imana muhaguruke dusenge nababwira yuko izazirengera vuba bwira amajwi yose ya Satani uvuge ngo dufite umurengezi mureke dusenge yakubaho umushumba ihangane nguhanurire mbonye marayika afashe uruzitiro rwa senyenge ararukuzitiza mbonye hari amaboko yari ashaka kugukora mu jisho yakora muri senyenge agasha Nekona mbona muri senyenge yaturutse umuriro wari ufite imbaraga ukubita abantu bose
hanyuma ngiye kubona mbona aho wari uhagaze Genton Fiske Pais hari esikariye uzizamukaho, ya mirambo wayireberaga hejuru, wewe uri hejuru imirambo iri hasi. Numva uravuze ngo muzongere, numva ijwi rimbwiye ngo mumbwire ngo abamurwanya ntaco bazamutwara. Namuhamagaye mbitekereje, namwanditse izina risha mu ruhanga, abamuhiga ntaco bazamutwara. Mugiye kugura ahantu bonye harimo ibikorwa, uwo muntu haramunaniye, ngiye kubona mbona wewe urahaguze, mbona marayika ari gusinya ngo ni etaje, ibiro byawe byari biri hejuru, hasi hari Yorodani, hirya hari pisine. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo ndashaka kwagura izina rye kuruta imyaka afite. Mbonye ucanye umuriro, abantu bakaza bakota bafite imbeho, bagasimbuka ngo imbeho irashize. Hanyuma ngo ukababwira ngo nimugumaho rero, timugende ngo mushe kure y'igicaniro. Kabona barahagumye, mbona uragutse. Mana irambwira ngo ntirakwagura, ibyo ubona ni igitonyanga. Amaboko y'Imana akwaguye kuruta uko abantu bagutekereza. Mbonye iri teraniro ryose riri kwakira ibinini. Numva ijwi irambwiye ngo hari icorezo kije, nyuma y'iyi mvura hari icorezo, ariko mwebwe abasenze mwakira ibinini, mwakira imiti. Imana iciye inzira aho zitari ziri, abari babuze viza Imana iciye inzira, maze iminsi udepoza byanga, ariko Imana iciye inzira. Imana iravuze ngo abari bari kurira irabahojeje, iravuze ngo mu mucamanza niba haravuyemo igisubizo izaburite kubarengera. Tugiye kubwira Imana ngo turacyagufitiye icyizere. Umuntu ufite uburwayi bwo kwishimagura, Imana irabumukijije. Nabonaga abamama mu kiziba cinda, marayika ari kuhakiza. Nabonaga abantu badukurikiye bari hanze bakira inuma. Numva ijwi irambwiye ngo nagakiza gafite imbaraga, ni umwuka wera uzatinda muri bo. Haleluya! Turagushimiye Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo. Imana ireba, Imana yumva. Wowe urema ibitariho bikabaho, byari bipfuye urabizura. Witwa Imana ishobora byose. Turagushimiye ko turangiye umubare w'ibanga, hari ugusenga ubudasiba, ntiturambirwe. Niba mu mucamanza ukiranirwa, haravuyemo igisubizo, Imana ikiranuka. Imana ireba imfubyi, Imana itwubakira ingo byari bizisenye bigata agaciro. Iravuze ngo izaburite. Twakiriye ubu buhanuzi, tubukomeye mu mashi. Turakwizeye, dukomeje kukwizera. Indwara ziri mu iteraniro, Imana irambwiye ngo itanze umuti urusha agaciro izo ndwara. Urakoze Mwami Yesu, ntituzakuvononera iteka ryose. Amen. Mukomere Imana amashi.